Ati pipe zirapusi akimara kuyiba akigera hariya abaguye igihumura kimuvugiramo eh ubwo niyo mpamvu ubona ameze kuriya. Umugabo witwa Rugamba yaje guhura n'uruva gusenya ubwo ku isaha y'isaa kumi ngo abaturage baje kumva bakumva injangwe iri kumuvugira mu nda, ngo nyamara injangwe yari yayibye ku munsi w'ejo hashize ku wa gatatu ayibye umugabo witwa Rugamba. Uyu musore uzwi ku izina rya Gasongo aza kuyishakira aho yari yarayigurishirije arayibura. Ubwo BTN TV yageraga muri iyi depo y'ibirayi ndetse n'ibishyimbo yasanze uyu mugabo witwa Gasongo uvuga ko kuba yaribye ipusi agaramye muri iyi depo ipusi iri kumuvugira mu nda. BTN TV yegereye abaturage babonye ibingibi biba dutangariza uko ibi byatangiye. Kuri amutipe y'ibyirapusi akimara kuyiba akigera hariya abaguye igihumura ikajya imuvugiramo, ubwo niyo mpamvu ubona ameze kuriya. Yamuvugiragamo aryamye hariya cyangwa yarinjiye? Yaryamye hariya akimara kwinjira hariya. Ipusi yayibye ndetse? Ntabwo tuzi nyirayo. Ipusi irimo hariya? Wenda yarayijyanye. Ntabwo tubizi, natwe niho turi kubibona. Ariko se koko yajwigiraga? Koko yajwigiraga. Yafashe ipusi akayigurisha nyine, none bikabanza bayimuterereje hafi. Ubu rero sinzi ahantu yari yayibye, aza kuyigurishamo hano nyine, kuko nayibona ahita ayijyana. Iyo pusi niboneka nibwo ari buke? Arahita ayijyana nyine, nuko atarayibona buriya. Yarimo ayishakamo hariya. Niho iri hano se? Yazi kuri muhara yayishyizemo hano, ahita yinjira mu makarete, niho yarimo ayishakira. Ahita aryama hariya rero? Abantu utamenya nyine wasaye arayibye ku muntu uroga, akavuga yenda akamubwira ati nsubize ipusi yanjye nyine. Naza gukanguka aragera yicaye, araza kugenda nyine. Yaramubonye azifite mu mufuka ari kugurisha. Wamubonye ryari? Ndagufasha nawe. Namubonye ryari? Namubonye ejo kwa papa Cyubahiro. Papa Cyubahiro avuga ati yari abadayimoni, ntabwo tugurira amapusi. None kuko byarangiye azigurishije? Yasigaye mutu. Yari afite amapusi angahe? Yari afite dutatu mu mufuka natubonye. Twanganaga gute? Badutoye. Kuba rero bamuteje bino bintu bikaba birimo bimuvugiramo, urumva ko kuzora nyine byamubabaje yamugiriyeyo. Gusa bamwe mu baturage bakavuga ko uyu mugabo iri ngiri ari isomo abonye rikamutwigiriramo. Hanyuma se murabona iki giti cyaba ari igihano yahawe n'umuntu yibye? Cyaba ari igihano kugira ngo n'undi wese arebereho byazacika. Kandi bari ba amafaranga menshi undi akibipusi. Bivuza nyine ko ibintu byajya binyura mu cyo mwiza, abantu bakareka kwiba bagatungwa n'imbaraga zabo n'amaboko yabo n'ubwenge bwabo. Iki ni igihano baba bamuhaye. Wese niba ipusi yanze kumuva iruhande, ubwo se urumva arabanza ageza ipusi ye aho yayikuye yongere ubwo nyir'ipusi niwe uzamubabarira nyine. Ugihe umunyamakuru wa BTN TV yari akiri muri aka gace, uyu musore yaje kuzanzamuka iyi pusi akomeza kuyishaka, gusa aza kuyibona ahantu yari yihishe. Iyi njangwe imwizingira ku myenda, niko guhita ayisohora muri iyi depo iyamwizingiyeho, akayitwara akayambutsa umuhanda akagenda akayigeza ku mugabo ngo yari yarayibye witwa Rugamba. Iyi njangwe ikibona Rugamba igahita imusimbukira ikamufata ku nda, bityo uyu mugabo wari waribye iyi njangwe agahita akira ubwo. Kuri mikoro za BTN TV uyu mugabo ngo wari waribwe injangwe we ahakana ko ibyo uyu mugabo yahuye nabyo by'uko iyi njangwe yamujwigiriraga mu nda ngo nta ruhare afite, byose abihakana muri ubu buryo. Uwataye umutwe ipusi ari kuyishaka ayishakira ahantu ngo yari yarayigurishije, bakavuga ko ayizanye aha ngaha ariko ngo ipusi bakavuga ko ngo yari n'iyawe. Ibyo bintu koko ari ipusi yari iyawe? Oya, ntabwo ari iyanjye. Uriya mugabo niko ameze, wagira ngo hari ibintu byamufashe buri gihe. None ejo ukuntu byagenze, ejo hari kuwa gatatu hano inyuma mu isoko ipusi yabwaguriyemo ibibwana byinshi, none babyaruriye nijoro nicaye hano hanze bihungiramo hano ari bipusi byinshi. None ejo kuwa kane araza abikuramo ajya kubigurisha. Ubwo rero ukuntu bigarutse ntabwo mbizi.
Nwese kuma vugaga ngo ni wowe ngo bimuterereje. Oya. Ngo akaba ari naje gayizana. Oya. Yaje kubikura mano mu nzu babisengeye hani nyuma. Bya byahungiyemo arabijyana ubwo nako zari yabijyanisha. Ubu ngubu ayo pusisi ijya hehe? Nange ndagasohoye. Ndagasohoye. Ariko ibyo kuvanga ipusi yari yawe byo wowe yarwo. Aya ntabwo ari yanjye. Bakubeshe bambeshe iyo kwangwa wamutereje niko ahora meze kuko yigize no kuba telefone nabwo amera kuriya yigize kwiba nibintu nabwo amera kuriya niko ameze ubwo uyu mugabo gasongo yamaraga gushyikiriza injangwe nyirayo yahise ajya rwagati mu muhanda azamura ibiganza ashimima imana mu rurimi rw'icyarabu ndetse n'abandi baturage inshuti ze zose zirahurura bashyira amaboko hejuru bashimira imana na kuko uyu mugabo yongere kuzanzamuka gusa nanone bamwe mu baturage bakavuga ko ndi kuba yibyinjangwe ngo ari ubugware abandi bari ba mafaranga menshi undakibipuze nje ndi Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu isoko ryo kwa Mutangana mu mujyi wa Kigali. Bibiri 2022 nibwo inama y'abaminisitiri yafashe umwanzuro w'uko amasaha y'akazi ahindurwa akava ku isaha y'isambiri akazi katangiriragaho akagera ku isaha y'isatatu kanzura ko bizatangirana n'umwaka w'2023. Kuri uyu wa gatatu tariki enye Mutarama 2023 nibwo abakozi ba leta batangiye kubahiriza isaha y'akazi ko gutangira ari saa tatu ariko BTN TV mu mirenge yasuye iherereye mu karere ka Kicukiro nka Gatenga Kicukiro ndetse na Gahanga basangaga saa moya n'igice abaturage bo baje kwaka serivisi hagati ya saa mbiri n'igice ndetse na saa tatu nibwo abayobozi batangiraga gufungura ibiro byabo serivisi abo baturage bakaga bagatangira kuzihabwa. Ku ruhande rw'abaturage bo ubona ko ari ibintu batari bamenyera kuko saa moya n'igice abenshi nibwo babaga barimo baza aho abaturage bavuga ko iyi saa y'isaa tatu ishobora kuzadindiza serivisi bahabwaga ngo ariko nanone bamwe na bamwe bakagenda bashima iyi saha. Oya, ubu bitewe n'aya masaha bongeye nabonye aya masaha bongeye ariyo meza urumva kugeza saa kumi n'imwe urumva ko ibibazo byose waje muri akazi cyangwa serivisi uguje kwaka igomba kugeza asanga bayigutunganyije kuko amasaha barayongereye zaga saa sita zikaza bakaba baritahiye urumva kugeza saa kumi n'imwe akiri muri biro urumva ko umutekano uzaba ari mwiza rwose serivisi zikorwa neza. Batwakiriye nka asanga hera hari nka saa tatu hari nka saa batwakiriye nka saa yine ariko rero urumva ko bari bakiri mu nama baramutse bubahirisha amasaha kuko hari igihe baramuka bavuze ngo ni saa tatu bagatangira saa yine cyangwa se n'izo saa tatu banatangira ugasanga bagumije mu rujarajara ugasanga za saa tatu si zo batangiriye koko rwose ugasanga bakoreye umwe bikagera saa sita bakoreye babiri ugasanga n'ubundi za serivisi bazishe ibyo rero baramutse batabikoze bagakora neza nk'uko bikwiriye bagakora neza abaturage nk'uko ari cyo batorewe. Ikibazo ni ba bandi bazatangira saa yine saa tanu kandi barateganyirijwe saa tatu asanga wa undi wazindutse saa kumi n'ebyiri aje gushaka serivisi ku murenge cyangwa ku kagari arayibuze kandi mu by'ukuri yaje aziko neza saa tatu ari babonye serivisi nyamara bikageza saa tanu nta gahunda arabona. BTN TV ubwo yanyarukiraga mu murenge wa Gahanga umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Rutubuka Emmanuel bo saa mbiri zuzuye umuturage wari wahageze ashaka serivisi yabashije kuba yayibona ikindi kandi ngo iyi saha bongeyeho ngo igiye gutuma serivisi zibasha kunozwa neza kandi bikorohereza n'abaturage kuko bazajya babanza kwikorera akazi kabo ka mu gitondo ku buryo we nk'umuyobozi nta cyuho na kimwe abona muri iyi myanzuro. Kugeza uyu mwanya twebwe nta mpinduka turabona zidasanzwe kuko nk'uko mubizi amabwiriza yatanzwe ajyanye n'umurimo n'uko imirimo itangira saa mbiri ariko hakaba hari akazi gashobora gukorwa kagakorerwa ahandi onurayini kugeza saa tatu ariko nanone n'itegeko ryasohotse rivuga ko hari indi mirimo igihe urwego rw'ubuyobozi rubona hari imirimo ya ngombwa igomba gutangwa igomba gutangirwa ku gihe kugira ngo hatagira igihagarara ngira ngo aheshe ariko ubwo mvuze iwacu twebwe twatangiye saa mbiri saa mbiri rero nta kintu kiba gihembye kidasanzwe abaturage twabakiriye
kandi turanakomeza kubakira. Icyo turi buze kureba ni ukureba abantu tuzakira muri uyu mwaka, kubera ko mu buzima dusanzwe twakira abantu benshi. Nta kintu twebwe tubona cyahindutse, icyo dusabwa ni ugukomeza gusa kuorganiza ku buryo batagira umwanya munini ahangaha. Iyo ugenda ku biro by'imirenge igiye itandukanye, uhasanga abaturage benshi baje kwaka serivisi, ariko nanone bakakubwira ko abayobozi babanje kujya mu nama gushobora kumara isaha. Abaturage bo bakavuga ko abayobozi bagakwiye kuzajya bahagera byibura saa mbiri n'igice, inama ikaba igice cy'isaha, bikagwa muri saa tatu ngo bagatangira gukora akazi. Kuko gutangira akazi saa tatu ngo nta kintu na kimwe byahungabanya, ngo ariko ubuyobozi nibushyiramo imbaraga bukabikora neza. Ariko nibazajya batangira inama y'abakozi saa tatu, ibingibi bizadindiza serivisi bagendaga baha abaturage. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.